Isengesho ry'umunsi. Uwiteka, ushimwe kubw'uyu munsi, nabonye kugira neza kwawe. Igihe nagutabazaga waserutse, urarwana uransindishiriza. Uwiteka ni wenyine wandwaniriye. Ubwo nari mbuze undwanirira, nakubonye useruka. Ubwo nari mbuze unkura mu makuba, nakubonye useruka. Uhimbazwe. Ndavuze ngo ushimwe, kuko ari wenyine warwanye ugatsinda. Uwiteka, nakubonye, ibyo wakoze birahambaye, byavuye mu kuboko bwawe, byavuye mu kuboko kwawe, byavuye mu buntu bwawe, byavuye mu mbabazi zawe. Ndavuze ngo ushimwe, wambereye ubutabazi. Ntagutabaje mbuze uko ngira, uraseruka urantabara. Uhimbazwe Uwiteka, ko ari we wenyine bwugamo buzima butava, butagerwamo ibyago n'amakuba. Uwiteka, ndagushimiye ku munsi nakwisunze utigeze untererana. Naraguhamagaye uranyumva, uranyitaba. Ushimwe, ushimwe kubera ko uri uwera, ushimwe kubera ko uzi kurwana, ushimwe kubw'ibitangazo ugenda ukora. Uhimbazwe ko watubereye Imana. Turavuze ngo izina ryawe nirihimbazwe. Ndavuze ngo izina ryawe nirihimbazwe, kuko nabonye kugira neza kwawe. Niwe warwanye cya gihe, niwe watsinze cya gihe, niwe wakoze ibikomeye. Nongeye kwibuka igihe warwaniriye, nkabona kugira neza kwawe, ngo wabikoze nk'uko wabigenje igihe cyashize. Uwiteka, uhimbazwe, uhimbazwe kubera ko uri uwera, uhimbazwe kubera ko utandukanye n'abantu. Uwiteka we, waduhaye umugisha, waturamburiye ukuboko kwawe, ibintu byose biratwumvira. Turagushimiye kubw'uyu munsi, turavuze ngo ineza yawe igitwomaho. Uwiteka we, ni wenyine niboneye, ni wenyine Kirisito. Twarakubonye, nanjye ndi muri ba bandi baje imbere yawe baboroga, barira, babuze uko bagenza. Ni njyewe cya gihe wagutakambiraga, ni njyewe cya gihe waborogaga, ni njyewe cya gihe utari umeze neza. Ariko uyu munsi ndavuze ngo uhimbazwe, ndavuze ngo uhimbazwe kubera ko uri uwera. Uwiteka, ntushimwe kutaduhana, Uwiteka, ntushimwe kutadutereranya. Turavuze ngo izina ryawe nirihimbazwe, kuko wararwanya uratsinda. Wakira amashimwe mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.